Nzajya nkuririmbira, nzajya ngukuyakuya, nta kibi kizava muri ya kigera kuri wowe. Aho nkuye hararindimuka, nkuye ku ikigarya kwa Tewonesiti n'ahandi bari baranzingiye ngo napfa nta mugabo nongeye gushaka. Ndakubonye Aniseti, wanyuze umutima wanjye. Nagukunze nta gahato, nagukunze nta mujinya, nagukunze ntagombye kubaririza, nzagukunda mu bike no mu byinshi. Tubwiriwe tuburaye, ni wowe, ni wowe chéri wanjye, Imana yangeneye. Humura nubwo wahuye n'ibikugora ukabura uguhumuriza, Aniseti na Siteri, ntabwo nzakinisha kukunena nka bamwe. Tuzabana mu rukundo rutarangira, tuzambika n'impeta y'urudaca hehehe yohohohohoho. Abasitari, abasitari barakundana urukundo rutaryarya. Uramenye ntugace ku ruhande, Imana itazabiguhanira. Ndagukunda we, njyewe wese we, ibyanjye mbihaye wowe, ibyanjye ndabiguhaye, ndabiguhaye ku mugaragaro. Tunga umutima wanjye, ntunga uwawe, uhari udahari, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Ngo njye naguteye sida, njye mu mpeshyi ntera sida njyewe? Subiza. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Oya, ikindi kintu ugomba kumenya, si njye mugabo wenyine utera sida, ibyo cyo ni ikintu ugomba kumenya. Kandi ikindi, urenda wawe naguteye sida, ni gute watari waba warayineye? Nese ubundi kankubaze, nimba nagiye gutera sida, twaryamanye ari uko nakwagaje, narakwagaje urabyemera, maze kukwagaza turaryama, ubwo noneho uraje urambwira ngo naguteye sida. Ubwo nimba ari na sida twarayiteranye kuko twararyamanye. Nimba twararyamanye rero, ubwo twateranye sida. Si ibintu byumvikana? Kandi ikindi, njye mu mpeshyi sinzi ntera sida. Utazagira n'umuntu ukumva. Uzi ko njyewe nta n'umukobwa n'umwe nzi njyewe? Warangiza uraneze n'abantu mu nzira koko ngo njye naguteye sida, nta n'isoni? Nta n'umukobwa n'umwe uzi ubusa bwanjye, n'umwe n'uyu nguyu Ikunda abagabo, Imana ikunda abagabo. Nakwizaniye, ngwino nca umuzizi ya ngwino nca umutsi. Niko gashu yewe, ngwino ndongera, dore nizanye. Ngwino, ngwino. Imore, ni njyewe nyine, ni njyewe nurutse iwacu, ariko nje ahangaha. Iwacu iyo ugeze Rusatira, ubwo ngubwo uhita umenya ko ndani iwacu wahageze. Urumva baravuze ngo ahangaha haba, ariko ukanura nk'umuntu unywa itabi. Oya, gusa ntabwo byigeze binsaba gutega, gusa nayareye ruguru iriya kubera iwacu ari kure n'ikuruza. Ubundi nakumva naniwe nyine nkaryama nkitogoza. Ukabanza uturuka mu kigo cy'abasore. Noneho uzi ko hano imifatango yasharuye? Tugenda ujya kureba ibyabaye. Tujye tujye. Ah, ese iwanyu aho baryama bahita ngo iki? Arasa ibyabaye bakureba, uturutse hehe ujyana gukora? Ubundi kare kose iyo uza ko wambajije, ese bakwita ngo iki? Ikikugenza rero sohoka. Ibi ni ibiki? Ni igitenge ntwaye cya mama nyine. Wowe ujyana ugira umugore, ndasohoka ntagikenyeye. Hanyuma reka nkwereke, nawe bishobora kuza kukuyobera ukaza kwambara Uri muzima cyangwa ikanzu. ufite ikibazo? Ibi ni ibiki? Ese ubu niba ugira amaso, ahubwo wowe niba uri muzima kundusha. Uri umuzunguzayi se? Kandi ari wowe uri buze kunzunguriza. Hano rero ndabona ufite imyenda y'abadamu, kandi hano nta mudamu urimo. Ubwo rero urakwigendera kuko nta mudamu urimo hano uri bukugurire. Nta mudamu ugira. Maguruka mwicara ko ndeba. We uturutse uragenda uko neza, hano ni abagore. Ubu nanjye ndi kunya ku gasozi kubera uwo mugabo Gasongo yaraje afata WC yanjye arayifotora, ni aka WC na douche na niyaga, aba akubise ku rubuga, sinzi urubuga yashyizeho. Gasongo, WC yanjye barayihirika. Uwo mugabo Gasongo inaha hose n'ahandi hose, umurenge wose Gasongo baramuzi. Uwo mugabo Gasongo rero turashaka kugira ngo mutubarize umugabo bita Gasongo ikintu akora gituma ashenyeshereza umuturage akaba n'uyikoraho, kereka ubwo iyo ihagaze ibihagaze. Uwo mugabo ntabwo tuzi rwose ibye. Gasongo ntabwo tuzi uwo ari we, ntituzi icyo ashinzwe muri uyu murenge. Gasongo ntabwo tuzi icyo ashinzwe muri uyu murenge, ariko buri muturage wese utuye muri uyu murenge uvuze izina Gasongo ararizi. Azwiho gusenyesha amazu, azwiho ko inzu yafotoye ntabona amafaranga. Abantu mutazi iryo zina Gasongo gusa. Ngiye kukubwira, ntunseke, ntunseke. Nakubwiye ko mfite inyama, mvuga ko mfite amagufa, muzwe nk'abantu kangiraga amarangamutima. Rero yewe sinkubeshe, muri izi minsi ibintu biri kumbaho ntaho bisanzwe. Pasita, ntibishyire rwose kandi. Nanjye hari umukobwa nakunze. Eh? Urabizi ntaho mbikaga ibanga. Ibyo ntashoboye kwikorera ntaho mbaga nshoboye kubyikorera. Ibyanjye byose ugomba kuja urabimenya, nk'uko nanjye bibaye ngombwa nakora, ubundi ni na ngombwa nawe ibyawe byose ndabimenyaga. Erega nawe wica ku ruhande wanabimbwira nabi. Inkuru, yego, inkuru rero zanje zose ugomba kuzimenya nk'uko nawe namenya izawe. Ese kuva ryari noneho uriya ntabiriyo? Ntega amatwi, ntakubeshe, ndi kuja ndaryama naba nsinziye. Nawe bikubaho? Ibijanye. Wowe usinziriye? Yego, ngaja kubona ngabona iratambutse. Inyuma? Oh, inyambo yabeza, nkabona gasa n'akarabo, nkabyuka nkavuga isi uyu mukobwa akagiye kumugariza umutima, bigende bite? Nkumva naba ndi kumwe nawe, nkumva twahuza urugwiro, nkumva n'amashingisho menshi mbaga nashike nkavuga ntagagomba gakora, nkumva niwe twagajyanamo mbese. Ese niyo mpamvu kumbura umwe? Ndamurebaga nako muri izi minsi ndi kujya ndamureba, avuga ibi yewe, ariko reka nanamukunde. Ni mu gihe buriya iyo umukobwa ageraga indangagaciro zo mu rusengero, kuri nje yabaga yarangije kungusha pe. Reka mvuge ko wenda nta bakobwa njyagamo, mvuge ngo iby'abakobwa ntacyo baga bimbwiye, ariko umukobwa iyo afite Yezu ndamurebaga nkavuge ni nya dore nguyu. Ubwo rero icyo nari nshaka kukubwira ni iki? Yewe. Nshaka kugira ngo Ntibikuvune. umbwire. Rwose mbwira. Buriya Simbi ni iki kinamu? Ni gute, ni byaca nko mu zihe nzira kugira ngo uru rukundo ndi kumva mufitiye nawe arungirire bijya? Uri kuvuga wa mukobwa nababonanye ubushize se? Iyo, waramwitegereje? Wabonye ukuntu yubahaga? Wabonye ukuntu ari umwana mwiza? Ese niwe wari uri kumbwira umukunzi? Kuko niwe ndi kuja ndaryama nkarota. Ese ko uruzi ibintu ngiyo uryamye ubona ngahita ngatambuka ngo mu Nyambo nka Nyambo.